Yes, yes, mbahaye ikaze cyane kuri Life TV Show. Nizere ko abakunzi ba Life TV Show mumeze neza kandi ibintu birimo biragenda neza cyane. Kuri Life TV Show rero tuba twabateguriye ibiganiro byinshi bijye bitandukanye kandi byiza mukunda muri benshi. Uyu munsi naguteguriye ikiganiro cyiza cyane. Nizere ko umeze neza aho uherereye hose kandi nkubwira ngo Imana ikomeze kuguha umugisha kubwo gukomeza kudukurikirana ngende ya SP igira neza mumaze kumenyera. Uyu munsi rero mfite abahungu hano, mfite abahungu tugiye kwatwikana hagashya koko. Ndakubwiye ngo niba aribwo ugitangira kino kiganiro niwibeshye ngo ugende utagisoje. Ikindi ibuka gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho 5/5. Reka mite mbahe ikaze nabyo gutinda. You are most welcome on Life TV Show. This is your boy Vutu Gang. Ewan to the beach tugiye kubatama imyotoro ya danje ku cyaro. Yeah, it's your boy Vutu Gang Eren ku cyaro. Tugomba kubarabura hano kuna kazi gakodwa simushonas imbere cyane. Today muramenye ukuri kose life yacu tubayemo anytime ukuntu tuba tubayeho buri kimwe turakimenyera hano. Nucike wa like, kora subscribe kuri Life TV Show ubundi hashya. Cyakoze yeah. Manyi mwambaye neza cyane, mwambaye neza cyane. Thanks, thank you. Jabres. I appreciate you and more my people. Nifuje kumenya umuntu wabambitse. Yeah, umuntu watwambitse bamwita Shan West wa live. Umuhungu is designer zose nubikurikirana cyangwa cyose wa mutamo wa live yagutamo. Shan West from Kavuati, Dina Trap, niwo mamuzi hose imbere cyane. Shu, shu, shu. Cyakoze. Shan West yubahwe muri itsinda rikora iki cyangwa se buri umwe akora ku giti cye muri bantu ki turifuza kumamenya by'umwihariko. Muri make turi itsinda bita Vutu Gang, abantu benshi baratuzi, dufite abafana benshi cyane ku cyaro. Ewa ana mamayiti menshi tuyarimo, twarakoze n'ubu turacyakora. Turacyashaka gukora ibintu birenze ibyo twakoze tu. Kuko aho turi ntago tuyishimiye kurusha aho dushaka kugera. Turashaka kugera ahantu harenze aho bafana bacu bazi kandi abizi neza tuzabigeraho. Kumva natwe turakora cyane amanywa n'ijoro nka Vutu Gang. Ewa tuba turi tayari, ufite igikorwa cya danje waturabura tukaza tukagutwikira twe. And then muri make turi ba bantu batajya basubiza akazi na kamwe inyuma tu. Hanyuma aha ndashaka mumbwire mwatangiye gute, byagenze gute nyine kugira ngo mube mubyine muba ba dancers, byatangiye gute? Twe nyine ikintu twatangiye twabikoze, twatangiye tubikora nyine tubikunze, turi kumva tubikora twishimisha tukira abana. Twe twabitangiye guhera mu mwaka 2014. Ubwo ni umwaka 2022. Urumva imyaka irenga 8-7 ibikoze game nyine tuyirimo. Gusa nyine ahantu twatangiye kubigirira akazi ni nka 2019-2020. Iyo myaka yindi twabikoraga twishimisha tutazi ko byadutunga, ubu nibyo bidutunze walahi. Twe turitunze, twibera nyine, twibera iwacu, ibintu byose turabyimenyera kabisa tu, uri kumva. Ibiporezo ibiki kwishyura Land Road ntago nyine turagera ku rwego rwo kugura ubutaka bwacu tu, turakodesha ako ni densi dutunze tu. Ibintu byose tujyamo twibira twinjiriza hora, uri kumva. Twatangiye nyine tubikora nyine twishimisha, nyuma tuza kubona byaba akazi walayi biratwinjiriza tu. Okay, aha nuvuga ngo kugeza ubu nicyo kintu kibatunze. Mu byukuri hari abantu benshi babona ababyinnyi bakibaza ati se barababyinnyi babayeho bate, bye biratunguye kumva ko ibyo bibatunze. Mubona ibiraka gute, bigenda gute kugira ngo mubone ibiraka ako kantu mukambwireho? Abantu benshi muri rusange bakunda kwibaza nyine kuri industry y'abadensa, bakibaza se uriya mubyinnyi yabayeho gute, bimeze gute, bitewe n'uko twebwe akenshi na kenshi video dupostinga ntabwo dukunda kuzipostinga ku ma YouTube, kuko urabizi ku ma YouTube cyane nyine kugira ngo uzinjize abari danje tu, abari insazi bisaba kwiringa bya danje. So twebwe ibikorwa byacu bishaka wadusanga kuri ku ma Instagram, sorry ya Instagram ineritse dancer, njye ni Betra dancer. Ibikorwa byacu niho tubita tu.
niho nabanze duhuriza n'iki nyine ewan gusa nyine umve ngo twebwi niyo passion yacu niko kazi tubikora nk'akazi na mikino very true tukiraho ngaho ubu mu byukuri ukunusa nge ndi kukureba nkabona nyine harimo akantu kuno ubu ngubu iyo mwagiye muri show kubyina n'iki n'iki ukabona abana nyine basaze ubyifata mute ukabona nyine ababebi baraza bagushagaye bijya bikuba wayino bigenda gute ubyitwaramo gute sha nyine iyo mboga gizimbona zasaze zayagaye ziri kuza nyine n'iki zasaze wenda nyine nago wakwirya ku babebi urabizi nawe gusa nyine nta bintu bya danje imbere kuko nabirenze nk'abaciringa urabizi y'umuntu utamucirinze nk'umwereka ko nari ibi yagenda avuga urari yemera ibiki kandi kwiyemera ntabwo ari fresh tu ubundi ikintu cya mbere ni umufana mana umuntu ugufana ntabwo ari ngombwa kumwiryaho cyangwa umwigiraho umuntu wa danje kuko ejo n'ejo ubundi mwahoze cyangwa se akanagukorera ibintu bya danje birenze ibyo wowe utekereza ashobora no kubona job ya danje ariko bitewe n'uko wamwiriyeho agahita agutahuza twebwe ibintu rero byo kwirya mana nk'ibyaba basana ibintu aha bacu ngo biriye ngo babandikiye kuri ayiji ngo banze gusubiza kwihesha uburayike yahuze njyewe nunyandikira umufana wanjye nzaguciringa nkurabura ibyo ari byo nkuganirize unabone ko nari biryanjye tu nibiba ngombwa nzana kubwira na life mbayemo ariko twahuje ibirenze uko twari dutuye duhuza tu ndashaka mumbwire ni izihe ndirimbo mumaze guperformingamo ni ibihe bintu mumaze kugaragaramo kugeza ubu ngubu ya njye nyine ikintu gishyashya nyine tu kiri out nyine tu giheruka ku dropping abantu bazi duheruka kubyina mu biboro bya motion designer bambika president bambika ibindi bintu byose ari story iwe tumaze iminsi turi gukora twari dropping online wa Fringa Motion Rwanda na Cedric Amizere ko ukabireba mwana ni biboro nyine bimaze iminsi turi gukoramo barabidropinze man tumaje kubyina mu mahiti menshi man aya twitse ni bido ya Christophe walai tuyirimo abahungu walai inarangira baradutakinze eritsiye densa betra densa uri kumva akaninja gabiro gitari na bushari twe tuyirimo madama zela ya active nyina amapiano mashyashya twe tuyarimo n'ibindi byinshi bitarashoka mu mbebe ya mistake twari kubisemo walai kucyaro n'ikindi kintu nshaka kuvuga man ari abantu bakina n'akazi kacu man ibintu dukora nibyo bidutunze abasanimo mu Rwanda yaba bakomeye yaba n'abadakomeye mu byumve mwese nyine njyewe ukuntu nkora dance niyo kazi abahanzi hano baba bazi igihugu bagifashe babashaka kudusuzugura abayishyura mu director akishyura nyine n'umuproducer wamukoreye video yiwe njya nkeneye gute atanyishyuye ntabwo namuvuga mu izina uri kumva gusa abahanzi baduhamagara mani yaba ari inde ngiye ku kwezi kuragira nkishyura Land Road uri kumva nditunze uri kumva rero bagomba kumenya ko Land Road ukwezi ni kujya ntabwo nzamugana byinye muri indirimbo ya runaka dance niko kazi dance is my passion and professional dancer uri kumva abahanzi babanira isisemi yahoo ku cyaro je dance niko kazi kanjye utamaya imifungo nakora muri bice binyinjiriza bro yahoo man reka nunganire wenda kuri mugenzi wanjye muryo avuze tu ako ni ikintu gikomeye cyane ya man ni ikintu gikomeye cyane numva ko bagakwiye guha agaciro kugeza kuri ubu murabona ko muri tsinda mwishyize hamwe muravuga ati mugiye kubyina gukora itsinda mu byine niko kazi kabatunze ntago nari nzi ko hari umuntu ushobora kubakenera ngo mumukorere nabishyure bibaho mugenzi wanjye kurahure ya bibaho cyane ari abantu nyine mani uri kumva bataba bazi aso zacu kandi twe twarihinze twaravunitse mani twaravunitse twagiye dukora ama video kuva zamani kugira ngo nyine musani ntabwo yagukubitira atabonye ibikorwa bya Imana atabonye kuri gutwika twe tukiringa tukajya ku Masibo TV tukajya kuri za RBA na TV yo mu Rwanda twari twageraho tutari twageraho twarakoze birenze twaravunitse mani kugira ngo dushutinge zira video ntabwo bazi yasa tuba twanyuzemo kandi tuba twakoze mani nimuzongere kunzana hizo kabiri zanyu mujye mundabura ibintu birenze by'akazi imana muze dukore tubatemo ibintu bya danje batwita vutu gang tubavuture tubatemo ku cyaro twiviremo twabatemo ibintu bya danje
Man. Dimenya pozo za satana ninjoro urikoze ndaburiza kabiriza nganga ngo numbaze imifungo nguze ngo muri hiti ngongo ya kanaka simbavuze ariko izo hiti zanyu ngendaza ngutwikira muri hiti zawe ejo nejo mundi naye ngiyewe nje kwicwa ninzara muri geto randirode kukweza ze kumbaza imifungo nzambwiye ngo nabyinye muri hiti yarunaka sazamereza kandi ashaka imifungo yo gutunga abana be n'umuryango nzamutamo nanye nyene imifungo yo kubaho namo kuko wawe washimukiye ibintu mba nakoze bra cyakoze banakoze mana nimba shinika ibintu nakoze ntamo nanye ngukore ibintu birenze kuko wakunze ibintu byanjye cyakoze tuza rero nibushaka dukorana dukora ibintu bya danje unemo nkutemo uri kumva mwubaye dance nyarwanda bra impamvu tutameranga Nigeria man ibaza umuntu muzima arakwima flow man ngongo yakwinye flow akantu gakando kumbuga man imbuga utakoze wowe ukimana flow wakaze subscribe kuri Life TV show Hagashya tugakora ibintu birenze ukareka kuzana izo kabiri zanyu zo kuza wibaraguza ngo baguteremo ngo muri video ngo agatike se ni ibiki bra nge nyeneye kubaho mwubaye dance yanjye nange nubaye muzikanye nkuko njya kuri YouTube nga subscribing nga ba views natunga n'ingoma yanyu muri phone yanjye man muneme ibintu birenze mureke kuza mundabura boroze ubushi yahuze yo umunsi banze umve kuntu ibintu bimeze baravuga ngo utazi agaciro k'amaguru abyinira inzoga twe ntabwo tubyinira inzoga walaye twe mani ibyo tubyina turabizi turanarenze walaye none wa mukanya muraje mudutemo nakantu banza umwe ngo twite tunabimbe buriya baravuga ngo ibikodwa biruta amagambo twe ibintu turi kuvuga dukora ibintu bya danje turabatamo ibikodwa nyine tunabara burukuntu tubayo twa kuntu bimeze naha gikodwa twemereye kujyamo mani kitadufitiye inyungu waho uri hose ukudufata ukutuzi walaye niba nado nago watubona gusa n'utubona tuzakorera ibintu biri unique man biri big fat something man bitandukanye n'ibyo usanzwe ubona walaye udutema dukukora ibintu byatanje kuko dance is my hobby and so talented man ibyo by'ibintu byacu twabikuriyemo uri kumva rero abantu batadutamo wallahi mai ako kantu muvuze ni fresh kubera yuko hari abantu benshi bashobora kureba ibikorwa byawe bakabitesha agaciro gusa ntago bikunda kubaho cyane ariko icyo kintu ntago kiba ari fresh bagomba kwisubiraho ndatekereza ko babyumva cyane bagomba kwisubira yes kugeza kuri ubu rero muri ababyinnyi b'abastari turabazi gusa abantu banenga ibikorwa byanyu cyangwa se bashaka kubitesha agaciro abo ngabo rwose turabanenze cyane ego munyibwirire nyuma yuko ni iyihe ndirimbo muheruka kujyamo vuba nini bido boro iri niyo boro turimo iri niyo indirimbo nyine indembo ya Mico the best walaye indembo twanyagiwe bagende bayirebe abahungu tuyihagazemo niyo nyine iri niyo n'ibindi bikodwa birari n'izindi za shooting zitarasohoka indembo ya Mico the best walaye your boy tugenge bayirimo walaye mugere aho ubwo mubirebe turabica turabadwi umva noneho ngiye ndumva ahubwo byanandenze walayi mugiye kubanza munkubitira akantu umva basa ntago naheza mugiye kubanza munkubitira akantu urumva njyewe rwose ntago nakomeza kwitondera bino bintu umva none se nk'amadizayini mukora mu misatsi ndikubona mwese mufite imisatsi nindi wabitekereje imisatsi yanyu irajya kumera kimwe nindi ubitekereza nindi uzacyo gitekereza sha nyine ibintu by'imisatsi dufite umuhungu bidukurikiranira nyine tu bamwita Lambo designer akorera Remera hafi yo ku gisimenti n'udutamo boro uyu munsi twaje kuri aka ka designer ko bazaba batubona barabizi biba bitandukanye gusa nyine tu
twe duhora tumeze neza imbere cyane. Wowe utu tuntu tw'uduhereye naka kantu kagashaniti wawe. Utu tudizayinas. Ubwo izi noneho tutudizayina hantu mba nadukuye. Ehe mbabarira. Mbabarira ntubwire. Dore n'akandi hano inyuma upfa tukabona. Abahungu tubatemo. Umva njye mubanze muhorera akantu rwose ntabwo nabahereza. Reka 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 reka. Mubanze munkorere twegeze intebe se cyangwa murakorera hano naribo. Twagiye rwose mubanze mumbyinireho akantu. Umva ubundi tuhatwike left TV show ubundi ntabwo tujya duhezana. Oya ibintu byacu ni hejuru cyane hejuru cyane. Eyo butu babita butu gang. Umva abatipe hano baratwika cyakoze. Warangiza ngo iki ni iki ngo ngwino ngo ngutegere umutegere uyu mupeti wa mutegera. Sho cyakoze. Ewa oji aha twagi nakandi hafa aho ngaho imwe ntabwo twayemera twagiye iyindi twagiye ariko rero ukuntu muba munyambariye papa ku cyangwe stile noneho zimwe ako kantu stile zimwe noneho hafa aho ngaho ewa mama mfite bro cyakoze mba nayamanitse ngiye wumve ngo umva kuri mwa ewa yangana turi gukora ibintu biri live. Ibintu byose biba biri live nta bintu byo kuvuga ngo turihisha. Oya ibyacu ni gutya twigendera ahubwo niba uhari twagiye kandi ubona uriya utarakora subscribe umva twahita duserera gira ukore subscribe ubundi abahungu hano badutwikire. Hey twagiye cyakoze. Butu gang out now. Hey. Chakose. Ni butu gang. Yewe. Umva nwikira hangana umbwire. Wow, live TV show. Umva butu gang butu gang kugatwiko ka danje ewana umuhungu wanjye ahangaha arabikora. Eye cyakazi. Chakase. Hey. Umva ntabwo nabyihangana njye ndumva nahaguruka tukabyina. Aya twagiye. Munyereke. Twagiye. Nanjye nshangiye kubyina noneho umva ko bavuga. Left TV show umva hano ubundi nuko nguko nuko ibintu bikorwa. My daddy would you fly me national. Yo chakas mani muze nono. Ari nakandi muze tubanze tuvuge ibi bintu mukora nta kuntu tutagomba kubiha agaciro. Umva kurira gatebe hino gatoya unyegere. Mani gira gutya. Mani wa muri hejuru uziko
najyaga mbabonera kure ntazi ngo ni ibiki ariko cyakora mu maisho yes babantu rero baba bazana ngo agatikengwa ibiki abo ngabo rwose wapi uko ni ibintu bimeze nyine ari ahantu bagira ngo dukore ibintu twishimisha cyangwa tutatuzi ibyo turimo tu gusa twe bagomba kumenya niko kazi kacu nk'uko umuhanzi iyo ukeneye kumutumira umwishyura nyine akaza akaguperformingira urikumva nk'uko umudirector kujya gushooting umwishyura natwe ababyinnyi niba ukeneye ababyinnyi muri video yawe mu gihe udafite imifungo aho uzabona hari abapeti bakiri hasi bataramenya ibyo barimo niba aza kugukorera uzamenye ko batabifitemo akazi mani badafitemo umwuga abapeti baracyashaka hiti njye nta hiti yawe nkeneye nanjye ku giti cyanjye ndimo neza umusaza uri kumva nanjye mani ndi riti mfite abantu banjye mfite abantu bankurikira ntacyo mbaye ndashimira imana n'abantu bakeya uri kumva namakazi ku mifungo uri kumva unyubahe nutakama undazakama mani niwe nutanyubaha undazanyubaha tu ego mumbwire ibintu mugenderaho mu buzima bwanyu nta bantu batagira amahame mugenderaho ku buryo muba muvuga muti n'inkori iri kose ntago ari bubyemere nawe ukavuga uti inkozi iri kose ntago ari bubyemere mumbwire ya ikosa rya mbere utakora muri kano kazi kacu tuba dukorana gutya nka groupe ya no guciringa imifungo nyine mugenzi wawe atari ya wowe nyine ukemera akazi bitewe n'imifungo baguhaye mugenzi wawe atari wamurabura ibyo ari byo akubwire ngo wende iyo mifungo twayikora cyangwa se ntabwo twayikorera tu ya dufite limite duheraho tu kandi dufite n'ukuntu tubiganiraho muri groupe dufite groupe yacu ya Vutu Gang ibonye akazi urasuka turabura akakubwira nimba iyo mifungo twajyamo cyangwa se tutajyamo iyo dusanze ari imifungo y'ubushiti ni yahoo iyo dusanze ari neza ni wane turakorana tukagukora ibintu bya danje tukagutamo imyotoro tukakwica uho utanafite icyango twe twakwizana icyango cyacu cya Vutu Gang tukakuvutura njye nyine ndunganira nimutubone hano turi babiri Vutu Gang man turi itsinda rinini man uri kumva turi abantu benshi dufite aba Vixent bakora muri video dufite aba bebe benshi biki gusa nyine twe turanitwe tuyihagarariye tu nitwa aba leaders bayo bayihagarariye ntabwo twese twahagera ariko bo bakeneye abafana niba bifuza kubona nyine Vutu Gang yose bakurikiye live tv show you will come back alive tugomba kugaruka bose bakababona nyine man ni big entertainment nyine Vutu Gang harimo ibintu byinshi harimo abafashion abanyamideli ibiki abadesign abartiste ibintu byinshi walaye ariko ababyinnyi ni mwebwe murimo gusa cyangwa mufite n'abandi mubyinana sha ababyinnyi barari benshi turi ababyinnyi barenga barindwi icumi uko nguko babyina n'ibiki byose nyine twebwe nyine man na turi genge ntabwo turi dance crew turi genge none nindi ubayoboye umuyobozi wanyu ya Vutu Gang nyine ni njye wayikreatinze uri kumwe na perezida kora hano perezida cyakoze Vutu Gang ni yanjye gusa ntabwo navuga ngo ni yanjye kuba nyine iriho tu nabo dukorana nabo babifitemo uruhare nabo baritanga twitanga kimwe gusa nyine ID ni yanjye ni njye wayikreatinze gusa nyine ibyo tumaje kugeraho ni ku bwa bagenzi banjye n'abafite ntago naba narabigezeho kabisa ndabashimira ya ndashimira buri muntu wese kujya Vutu Gang ibira wayifashije biri inyuma abantu benshi ntago nabavamo mbavuga ariko barabizi mwese ndabashimira abantu mwabimfashiyemo kujya ubu nonaha tube turiho tuzwi dukenewe n'abantu benshi ubu ngubu mana urwego tugezeho mana tugeze ku rwego rutari rwiza cyane ko dushaka ko birenga Congo bikagera nyine bikagera Hong Kong mana uri kumva dushaka ko birenga Congo bikagera Hong Kong mana abantu babiri inyuma ndabashimira ibintu bigomba dushaka ko birenga aha mu gihugu bikagera ahantu kure nazi nyine tu imbere cyane mbwira kugeza kuri ubu uramutse ubaye uri nk'umunyamakuru niki kintu wakora ku bintu bijyanye na entertainment by'umwihariko aba dancers muri make nyine ikintu nakora kuri ku bijyanye na entertainment ya hari ukuntu nyine abantu bibanda ku bintu bimwe bakibagirwa ibindi tu
ugasanga nk'umunyamakuru ari kujya gukoresha ama interview ngabantu ngo bari kuza basetsa ngo za inyogoye ngo zaki man hari abapiti bafite talent man bari ku cyaro bari ku cyaro bakwanya bafite talent babuze abantu baba pushinga ugasanga petirirwa kwandikira kuri ayijimana ari kukurabura ngo umutemo umufashe umufashe ubunubu ariko we wamwirengagije wamuriye amasini kandi peta ashaka ubufasha bwawe yakubonye kuri Grand Frere yakubonye ko arantu wamugeza ariko uri kuzana ibintu by'iki bya kabiri byo kwiyemera man anga ugeze nawe uri umuntu nkanje nkampe turi kugusaba ubufasha wampe turi kugusaba ubufasha aragukeneye kuko nawe ahura ako kanya naga ariho wawoze kugira ngo uhagere nawe harabaguhaye ubufasha kugira ngo ugere ngo ugeze so rero mbere y'ibyo ngibyo tekereza mani kuri bwa ufasha nawe wasabaga cyangwa se baguhaye ufasha wa mpetre ko kumwirya wa mani ase gute umuntu ubunda kurya sini kandi yabonye SMS yawe mani man umuntu mani yanga gusubiza SMS yawe yireba nge nda business nge mfite ama SMS 800 kuri WhatsApp 700 ariko zose mba nzizi kutazisubiza suko mba nazizi cyangwa se mba ntazibonye mba nzizi ahubwo nuko abari mu apeti bari kundabura nyine zitarenze batari kundabura ibya job kandi ngiye mba nibera imvumo nyene no kurya ni hari giye banyandikira n'inzara inanyishe mwa bintu umwe reba ye wogi ndabura inzima zinkuru ya imigati usiso kabiri uri kunzanira kandi nyeneye kurya no gupe yarandrod bimeze bite wonda burenzi umbwiye ati ngiye mana mfite grand friend wanjye afite umuzigo uyu n'uyu yagutamo gutya na gutya ngo nukore ngiye nakubeshye na mifungo nyansubiza inyuma nawe nunyene rushaka ko dukorana uzanshiringa ni numbi mifungo yari neza tuzakorana inumva ari 4 yahoziye huziye umva cyakore reka nkubwire umuntu abagomba guha gaciro ikintu ukora ikindi akabanza akanabitekereza ko uvuga se ubundi uyu muntu nimubwira gutya na gutya izi staff biracamo bitewe nyine agahana gaciro cya kintu ukora akabanza fast akagiha gaciro yamara kugiha gaciro akakwegera se ubu wamuraburiza ya ari ukuntu mani umuntu anakwinjirira ugahita ubona ko uwo muntu yanubashye n'igikorwa cyawe tu ariko hari kamana nayo zinjirishwa umuntu ngo zizi ko ngo ziri hejuru ngo zagafashe wowe ntabwo wagafashe imana nanjye ndi imihanda ibyo by'ubusitari nanjye ndi umusitari naciye no kuri televiziyo ya muzehe ubwo wazumbaza iki inshuro zingahe zirengenye televiziyo ya muzehe ica mana nta kintu wazumbaza bro narebwe n'igihugu cyose mana wazumbwira iki ndi muri hiti ifite miliyoni ebyiri wowe uri muki utwo tuviyuze twawe 600 tugira 900 nta kintu wazumwangisha mana nanjye 900 ndazigira ajya kuri ajyanye nsure Bertrade nsure views imba magazi bra mba ndili hiti nkurikiranwa n'abantu benshi ntabwo wazi yahuzo ndabura inzira ikindi kintu man new generation man ndabubaha muri imihanda gusa new generation man burangiye nubaha man nubaba abanzi ba kera bura appreciating ako new generation baba siko ngo baba bari riti baba twitse new generation nimukamenyere nacyo mwaza mumbwira niba mudafite imifungo yahu burudoge muzehe papa twakuze twumva tukiri ibihinja ngiye mana arambwira nyinjirira ku cyaro buda man ngiye tugasangiye ibintu akanyumvisha poroje kuri respect man yanyubashye man ko aba yabonye akazi kanjye rero iyo new generation mwebwe nacyo mwaza mumbwira mutange imifungo dukora akazi man bakuru banyu baba nabo baba dutaye mu mana cyakoza abasani ngiye ndispectinga ku cyaro abasani ndispectinga ku cyaro walaye reka ngiye mba nanabarabure tu umusani wa mbere na mbere ngiye moza ku mutima mana umusani wamuje na wamaye connection ya danje mani irenze yo nari mfite tu umusani mutazi umwicanyi wa kilamani mutazi ngiye kubarabura none namugasanga mumuzi birenze uko ngiye muzi bamwita mistake ku cyaro mistake wala mistake respect ya man man ndashaka kuba yajiko riko film umusazi ndashaka kuba yajirangiza akazi kajya ku mazi sicaka kuba yajifite umugore gaskere umukozi nuko ndu musazi n'iminyagire y'ibisatsi nubwo ndi umusazi nkora ibyatsi sinywa amapakiya mbogeze ubu zikunda intoki nizishaka diki urutege mu kwezi kwa buki ni iki ha iya iva mu 2K40 bro Christine ndashore still undi musani mani twa preshinga musani wabinkoreye mani ni benshi gusa Mr Kagame much respect my big brad Mr Kagame yadutayemo neza turishima aratwubaha kandi ni umusani mukuru
na Buddha man naramwapreshinze ni na Mico the best man eh abona shimiye gusa nyine nabona aribi mbere cyane Ukuntu boro zimeze ngiye kubabwiza kuri bane wanjye murabizi njya mbafera narwo nanabatera kabiri to Role model wanjye ni ngiye ku giti cyanjye mana kuko ngiye ni ngiye uzi haso zanjye ni ngiye uzi kugira ngo ngirangangeze ukuntu navunitse mana njyewe ngiye role model wanjye bra naririnze mana role model ngira na n'uwo ndebera ngo uri byanjye ku giti cyanjye tu by'ubwicanyi by'ubusaze nunabona ndimo ndabyina n'ubuzompara zamenye ko ari ubwo nakreatinze bwanjye hari ibintu njya mbona byo kuvuga ngo ufite management ugasanga umuntu nyine mbere yo kugira ngo bamutware cyangwa bamuhe ikiraka ababwira ati njye rero mfite manager niwe mubanza kugomba guciringa mwe bigenda gute twe nyine ukuntu bimeze twe turi managing abantu inyungu yacu turayimenyera Management zo mu Rwanda ni igihombo cyacu turazimenyera ukuntu ziba zimeze asha niba ku managinze mani nizo ariko twagiye kutubona gusa n'izindi zije zikumva nyine uko twe dutekereza turahuje byaba neza management bishaka ngo ujye ukora nyine ngo ibyo yakujyanyemo uri kumva ugasanga nyine mani n'inyungu itari hejuru ko wikoreraga turi kumva ukuntu nyine mani abashaka gukora ibyo akujyanyemo gusa kandi twe tuba dufite projet nyinshi twe nta kintu tudakora mana kijyanye na dance cyumva kirimo imifungo ibyo wankorera ari dance kuko niko kazi kanjye no mu bukwe ibiki twese twakubyina cyumva uri gupesa amahera uri kumva rero management ni hu ushaka kudukontrola kandi itari kudutama uko twari tubayo twe tubaye neza nta kibazo mudutema iyo mifungo ya dance abatubice dukore ibintu birenze Mubyina hehe na hehe muri party zo mu rugo muri party za hehe hose ni hehe na hehe man twebwe nyina hano hose hadushaka tu harimo mula twe ikintu cyambaye ni imifungo mane kuko kandi ko kazi kacu simvuga ngo nimba wenda riko rugero nimba udoda wenda nk'inkweto ku muhanda urugero nanze nago muhanda mukena azaza kudodeshaho kamambiri yo yatobotse ije yacitse ngo uyimudodere nguza neza gara ngo yahuze ngo nago nakudodera kuri umukene ngenda doda man akazi kanye ni ukudoda inkweto yose wanze nani yaba ifite ibirimo nka 20 nabitamo ariko kamaye amafaranga kuko ariko kazi nkora ngera akazi kose karimo imifungo ko kubyina niyo passion yanjye nibyo bintunze nakandi kazi nzagukorera kandi wishime ndabizi neza ko nzataha wishimye tu gusa nyine imifungo yose n'imifungo tujya dusubiza inyuma cyumva ari dance kereka n'utujyana gukina comedy tuzagukatira mubwire ibintu biba challenging mu kazi mukora nize challenges zikunda kubamo sha ibintu bidu challenging nyine tu n'ukuntu nyine dance iri kubaha iri kubahwa rikumva ikintu kiri kunshimisha nta kintu kikiburamo dance wala ibikorwa byawe by'igihugu byawe by'akagari byawe by'akarere byawe ibiki nyine brandi zose ziri kujya nyine hanze tu dance igomba kuba ibirimo biri kunshimisha twe twakuze dance tu itubahwa itarimo amafaranga ariko ubu ngubu kuba umuntu asigaye aguhamagara kuri respect ya danja kubaha akaguha amafaranga menshi naho utatekerezaga biri kunshimisha ibintu turi gukora bari kubiha agaciro mu gihugu tu byatangiye kujya hejuru nibyo bintu biri kumotiva biri no kuva mu gihugu ugasanga tubyinira hano mu Rwanda ugasaba turi kujya hanze kujya kubikora tukagaruka ibiki n'ibiki man biri kunshimisha nyine biri kujya hejuru n'abari kubidufashamo ba Grand Frere nabo ndabapreshinga ya wenda hari ukuntu abantu bibaza impamvu se ni kubera ikiri akana kashimiye uriya musani yashimiye iki man ntabwo muhamuzi impamvu umuntu aba ashimiye umuntu tu umuntu aba yarahuje n'abasani benshi ndakeka muri make ya mu Rwanda urwego ndiho nta musani tutari twahuza tuba tutari kwahuza ni bakeye gusa nyine impamvu mba nshimiye wenda nka mistake first of all man mistake ni good nigga tu ndi good nigga ni wa muji wa fresh ushobora kumukorera mana akagutamo imifungo akagutamo ibintu nagutema ibintu bya danje ariko byonyine urukundo yakweretse n'ukuntu yubashye ibintu byawe ukuntu yakwa pressure mana abantu bose tugezemo basani barenze nkahita mbonaye kubarabura abona abahungu banjye vutu gang ndabemera ku cyaro barashona na apeti banjye barabizi tu
man ibyo ni ngiye biranshimisha birenze uko wanama n'amafaranga man kuba ngiye ugera mu bantu ubizi neza ko twakoranye nyine twagukoreye ibintu ukaba urimo uratwa pressing udohesha n'agaciro mu bandi mistake nyine tu man ni good nigga bya danje ngiye mistake mu waramwifuriza ibyiza man ababyumva uma mistake mistake kucyara umba appreciate mama wanange ndagushimiye cyane kubwo kumfashiriza abahungu ewa dukomeze tubikore icyiza ikintu gihari donc niba umuntu afite impano niba uha gaciro impano y'umuntu arabyina suko abikora kugira ngo yenjoying abikora kugira ngo bimutunge abikora kugira ngo bimuviremo ikintu gikomeye bimuha amafaranga rero niba uri umuhanzi niba ufite ikirori runaka niba uri umustari runaka please duha agaciro aba bapeti barakora bro aba bapeti barakora tubaha agaciro tububahe ikindi njyewe every party yose nzajya negura mita numira vutu gang haba bidi haba mani na mariage wabatumire bagakubitira abantu aho ngaho bakishima everything ibintu byose tukaba umva bakazamuka nabo bakagira handi hantu bagera dukeneye ko hit yo mu Rwanda iva haniri ikazamuka hejuru ku rwego mpuzamahanga dukeneye ko abadancers bo mu Rwanda bava hasi bakazamuka nta wundi muntu uzabikora nitwebwe nawe ndi muntu uzabikora nitwebwe nubatumira nange nkabatumira nundi akabatumira abahungu bacu bazahita bazamuka hejuru cyane twahereye muri Left TV show dukora ino movement yo kugira ngo bano bapeti mani bagere ku rwego rwo hejuru bubake etage bagura imodoka umva ngere kambatere pisa ahangaha ibintu byose bigomba kugerwaho ku cyaro ewara kabisa sinzi ikintu mwumva mufite ku mutima wanyu mushaka kubwira buri muntu wese wakurikiye kino kiganiro mushaka kubwira buri muntu wese ububaha ubakurikira w'umufana wanyu ikintu cya mbere ukuntu ibintu bimeze ngiye ndashimira my fans walai sha thanks for some love to ndashimira urukundo munyereka walai biranshimisha kabisa muri abantu b'ingenzi kuri nje ndabakunda cyane mutuma nyine nimwe mu motiva tu nimwe mu motiva ibyo nkora ni kubganyu nuko mwa pressing ibintu byanje mukabikunda nicyo kintu nababwira mujye mugoma nyine mu murukundo tu nange ndabakunda urukundo munyereka rungeraho ndabashimira cyane birenze ndabubaha kabisa ya ikintu nange nabwira wa my fans ya ndabakunda cyane muri abantu b'ingenzi kuri njyewe bamwe namwe bajya bangira inama nanjye mukangisha inama murabizi mba ndi hejuru njya mbara buri tuntu twa danje ya ndabakunda cyane ukuntu mumfasha yonsoye video cover muranci yaringira mugashyira ama story zanyu ya byo ndabibashimira cyane munyiri ku rukundo rudasanzwe niyo mpamvu nanjye najye ncika intege mu byo nkora ya nkomeze gukora cyane kugira ngo nkomeze kubaha ibintu byiza tu nimwe nkorera nanjye ibyo mu nkora nibyo bituma nkomeza kubakorera cyane so dukomeze dufashanye muri uru rugendo dukorana ibintu bya danje dukora ibintu birenze and then so ndakeka byagushimisha umbonye nageze wenda nka Tanzania kwa Diamond twasanye contract yakize mu babyinnyi be ya nageze handi hantu harenze byaba birenze tu ndabizi mwakwishima birenze uko mwishimye ubu ngubu turi kumwe mu gihugu kimwe ya impamvu dukora ibintu si ukugira ngo tugume mu Rwanda gusa dushaka kugira n'ahandi hantu harenze ufite ubufasha nyine ufite ubushobozi we bwo kudufasha cyangwa se bwo kugira ahantu watugeza harenze harenze aho turi we wadukubitira ukaturabura ku ma Instagram yacu nitwa Bertrand Dancer nshuti yanjye yitwa Eritier Dancer niwe muntu duhorana mu buzima bwa buri munsi tubyina muri Vutu Gang ndakeka ibyiza biri imbere tuzakomeza dukora ibintu birenze kandi biri ku rwego rurenze urwo mwari musanzwe muzi to kandi ibyiza biri imbere umva mumpe ubutumwa mwifuza kugeza ku bastari haba abateganya kugira ibindi bihangano basohora abantu bafite ibirori runaka cyangwa abategura amashows runaka murabizi turi mu gihe cya shows nyinshi ziri imbere zigiye gukorwa so mumpe ubuhamya nabashyikiriza abo bantu ya ikintu nababwira uri kumva nukumva ko bagomba man kintu cya mbere nyine Vutu Gang mugomba kuduha respect man uri kumva mugomba kuduha respect kandi ibyo birori byanyu abasani tumaje gukorana
barishimye ngiye na musoni turakorana mani wo muri iki gihugu niyishime na ni appreciate man uko abanyiteze ngiye nyine man nago nkira amafaranga imbere gusanga na amafaranga ngiye mbikorera urukundo tu kuko nibyo nkunda niko kazi kanje rero kubahamagaye nawe wanyubashye nanjye nshyira mu rukundo rwici tugakora ibintu birenze abantu bategura ibirori shawa live tugenge tuwabaye twakora ibintu birenze walai twakora ibintu birenze kandi nabo barabizi dufitanye kontra nyinshi n'abantu benshi tugomba gukorana noneho ku kwa gatatu ni summer time walai hagomba gushya dufite ibiboro byinshi tugomba gukora bafans ni mukwame tugiye kubatama ibintu birenze tunabibutse ko vuta ugenge turi tsinda rinini cyane rinini cyane wowe utanarebeshe n'amaso yawe ngo ufashe kuriheza niyo mpamvu tugomeza kubarabura ko twabakoreye ibintu birenze bya danje by'ubwicanyi ku cyaro tukabadunda mana turabo ngo bo ku cyaro tuba twiturije ariko dukora ibintu birenze wowe waturabura abantu bose ushaka twabakugezaho ku gihe ukeneye fashion ukeneye kugiye byose birahari buri kimwe mu gifite from Vutu Gang any being members cyakoze mana iri kababwire ngo thank you so much mwakoze cyane kubara natwe mwakoze cyane by'umwihariko umva ndi umwe mu bantu bagiye gukora icyo bita movement ya Vutu Gang ahantu hose nge nzajya nisiga n'amarangi Vutu Gang tugomba kubica bakiga tukabadunda Shani never give up kabisa walai. Ubundi baturusha power imitima izaturika walai. Nituza twitege. Twitege turi kubazira ku cyaro. Turi tayari turabatama imyotoro ya danje mwe mutwitege tu. Umva none se nakadensi kanyuma dite dusoza show. Akadensi kanyuma dusoza show. Iyi ni Life TV show murabizi ndabakunda abafana bacu abantu badukurikira murabizi ndabakunda cyane. Kandi niyemeje kujya mbagezaho ibiganiro byinshi byiza kandi by'ingenzi ndabakunda cyane ka turebe iyi dance ya nyuma ubundi duhite twisoreza agashoka cahangaha kabisa abahungu bajyaga babirimo fresh ewan Je. Umfa, Left TV show hahiye. Ewan. Nimubwira ngo hahiye. Ewan. Chakos. Je. Ewan. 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 Ewan.